bakunzi ba BTV mwongeye kwirirwa uyu ni wa mwanya ngaruka rimwe mu kwezi hamwe tugira dusura ibyamamare bye bitandukanye ubu ngubu turi kumwe n'icyamamare mu gusona filme n'icyamamare ngo kimwe bakita Rocky undi ngo ni Military Love reka noneho nkomeze kureka kubicisha amatsiko reka tugire icyo tubabaza noneho twumve icyo batubwira murakoze mwiriho neza ndabona wo bakunda kukwita Rimatango Rocky nibyo ra ninge wumva nibyo mise kigoro oya ibyo kose ariko se ryari kugira ngo baguhereze iryo peti rya Rimatango Rimatango ninge kizigenza none ushatse kuvuga ko twe nta kintu tuvuze ayo murakivuze iryo peti wari koreye imyaka ingahe imyaka myinshi cyane nta nasobanura abakunzi banjye barabizi si ibyo gusa imyaka myinshi nyinshi cyane ubwo mu busobanuzi buri abakora ikose Rimatango hari icyo tumva Rimatango Rimatango sibyo kose kugira ngo baguhereze iryo peti bakwita Rimatango uzi imyaka uri kore nawe urukwicara ugasobanura filime urukunyumve uzi ko ushobora kubize ndi mise kigoreye kimomo wamamaye ibyo warubize inyangamugayo ryahanye inyangamugayo urashatse kuvuga ko utajya ubeshya reka uratwe turabeshya murabeshya reka mugasobanuye ngiye mfite n'amapeti Mama Petit, urukonyumvira. Buratwa amapeti dufite buri yaciye amazi. Oya nago nayaciye amazi. Nakina amazi. Erega nge ndi sheriff w'uyu mujyi. Uri sheriff. Deregiteri w'agasobanuye. Ubwo nge ndiki? Ni buri sheriff ndiki? Icyo uri cyo ntago nkiza. Uransuzuguye. Ntago nagusuzugura kuko sinkutunze. Kubera ko urimo kuvuga ngo uri sheriff. Ubwo nge ndiki? Nge ninge kizigenza Rimatango. Inyangamugayo ryahamye. Ushobora kubizira ibintu urimo kuvuga. Ntago ubizi neza. Abagabo nkamwe benshi twahuye nabo. Mwarahuye. Uriya uri kubona twasanishije imyenda ukagira ngo ndi mugenzi wawe. Nshobora kwikoza iriya nkagaruka nkakumerera nabi byo wari ubizi. Aya kubimenya ntago nabimenya kuko nanjye nge diregiteri Rimatango. Ntago bishoboka ntago nagutinya. Nane mu kigo buriya abamo barimo buriya muri mu busobanuzi abamo barimo. Ni byose ndi diregiteri. Harimo abandi. Ndi diregiteri. Diregiteri w'icyo kigo. Cy'agasobanuye. Cy'agasobanuye. Rimatango mise kigoroye Rimatango uracyabihamya kuri Rimatango Rimatango ibyo urabinsobanurira nitugera mu kigo urabinsobanurira ukuntu bari Rimatango ushatse kunsuzugura ya ok noneho mumaze kubona ikiganiro kibaye hagati ya Rocky Rocky musobanuzi muzi muri filime n'umukinnyi wa filime muzi Military Love uriya ni umusirikare ngira ngo mwibone agakino kabaye murakoze komeza ukurikire BTV njya kuri YouTube andikemo BTV Rwanda ukande subscribe like ndetse ukore na share urabudufashije cyane murakoze salute ba bro.